ndabanza ubwanjye kugira ngo icyo mfite aba aricyo ntanga. None urangigisha kwangana ngo ngo Imana n'urukundo none ngo nangane gute se kandi aho ngaho yamana ndayibuze na wa Yesu ndamubuze ngira ushakire Yesu aho ngaho uwo ndamuhakanye rero cyangwa ndamuhakanye ndanabivuga mvuze imirongo mike kuko birashoboka wenda dufite ikiganiro igihe gitoya ariko umvuguruza azahere kuri iyo mirongo anyigisha ukuntu numva nyumvise ukuntu Yesu rukundo aza kubiba urwango ikindi ngo yaje gucungura bari mwisi abacungura Bibiliya itubwira ko icyaha cyakozwe na Adamu na Eva sogokuru yitwa Sambwe sogokuruza ni Rwampabuka uwumukurikiye ni Seruhanga nta n'umwe muri bushinzwe icyaha Yesu yapfiriye none ngo ni njye ugiye kukishinja injiji yemera icyaha kidafite igishinja nta gihamya kandi ubikora ni umugome agamije kuguharabika no kukunyunyuza iyo sisteme nyita mbacurike mbacuruze mbasinzirize mbasahure iyo sisteme yo gucuruka no gucurangura abantu gutyo kugira ngo ugire icyo bakuramo muri ruka igice kibutse haravuga ngo igice cya niba atari cya 19 ni cya 9 wantu ngo yese nateguye imirongo ndimo ndabyandikaho umunsi uzagira mbishyire hanze ndimo ndabyandika ubu ngubu ngo aho Yesu ngo yavugiye kuri Zakariya ati icya umwana w'umuntu wiyivugaga niwe ati icyazanye umwana w'umuntu n'ugukiza no kugira gute icyari cyazimiye hey urumva ko niba Yesu yarazanywe n'ugukiza umuntu icyari cyazimiye ngo nkuru y'umwana isubira inyuma ndacyashyigikira rya somo rivuga ngo mushaki w'iteka ntabwo ariko tugomba kujya gushaka uwiteka rero niwe ugomba kuza kugira gute kudushaka ni inshingano ye yari ifite inshingano ku bana banjye n'umuryango wanjye Imana ifite inshingano ku byo yaremye ntabwo ari njye ufite inshingano ku byo Imana ikeneye ekada icyo nzi cya mbere Imana ikeneye ni ugukora ibyo ngomba gukora naremanywe kugira ngo mbeho mfashe n'abandi biri ngombwa nicyo gicyo ariko urakuza Imana izakugirira icyo n'icyo kuki itabikoze ariko ubundi nkuko yaremye ibintu nkaza mbisanga kuki irimo irishyuza imeze nk'uwishyuza niteka nze ndye umve fagitire wishyura n'utama fagitire ndagenda ntabwo Imana imeze ityo iyo Mana si yo rero yo muri Bibiliya ni impahano ni yo guhahisha nkunda kuyita igihahisha bivugwa ko Bibiliya ya Bibiliya yanditswe n'Imana ariko ihumekeye mu bantu bayo kubera icyo utabiyemera kandi wemera iyo Mana yaremye ibyo birema Imana yahumekeye mu bantu bayo ngo bandike Bibiliya yego bo birashoboka ko hari ababyemera batyo kandi baranahari kuko ariko ababyemera batyo batuka Imana ntacyo biyitwaye ariko barayituka barayiharabika barayituka Bibiliya yuzuyemo ibitutsi Bibiliya yuzuyemo ubugome yuzuyemo ubujiji yuzuyemo ibinyoma ntabwo iyo Bibiliya yanditswe n'Imana icyakora ni abantu biyandikiye nk'uko nanjye nakwandika ibintu nkavuga ni Imana yambwiye none se pasiteri ujye ujya gusenga ariko ubundi ujye ujya mu rusengero ntabwo umuntu araza akavuga ngo Imana irambwiye se uzamubaza icyo akubwiye mu ruhe rurimi Bibiliya iravuga ngo ururimi rudafite uko rusobanurwa ntirukavuga ntukaruvuge rwimenyere niba udafite urusemuro kuki atarababwira ururimi yavuzemo ese kuki ataravuga impamvu yatoranyije urwo rurimi yagiye kumubwiramo ni ikinyoma bihimbiye baracyemeza kimara igihe kinini tuvuka tugisanga tubura ikigisimbura ariko uyu munsi ndi hano mbisimbura ngiye ndabivuguruza aho mvuguruza azanza niri mirongo ya bibiri y'ibyemeza muzaniremo nayo aho muri bibiri yanyiritse iyivuguruza nk'ingero nari maze kuguha naguhaye nkeya kuko dufite umwanya mutoya urumva imirongo yuze azajya nzanira ivuga ati Imana yavuze iki kwere kuwuvuguruza namaze imwe namaze kuyiguha ubwira uwumva ntavunika bazagenda babonamo n'ibindi uratekereza ariyo mpamvu banditse bibiliya bayanditse abanditse bibiliya umbabarire ijambo ugiye gukoresha ni abajura biba bucece
kandi bibimara itangirika bibi mitima y'abantu hari ijambo riri muri bibiliya rivuga ngo umutima w'umuntu rusha ibintu byose gushukana bafite ihe garanti yuko batishutse umuntu aribwira yakwibwira ati Imana irambwiye dukeneye kuzayumva ivuga nkuko nawe tumwumva vuga nibimubwira wakumva akatubwira tukumva dukeneye natwe undi munsi kuzayumva nayo ivuga tukumva kivugire muri abacada uzi icyo bisobanuye kuvuga Imana yavugiye muri bibiliya nuko bibiliya itaraba Imana itavugaga ngo abinyuzaga mu kanwa k'abahanuzi da kuki se haza b'ibinyoma ntibakoma imbere kandi bavuga ko habaga abagihanuzi b'ibinyoma nibyo nibinyoma ubwabyo bihagije kwivuguruza ukabuga ko ari ibinyoma ariko umugambi w'ibyo byose ni ubugome bwo kurya abantu batarushye bwo kurya imitsi y'abantu umutungo wanjye wa mbere ni imitsi yanjye ni ubwonko bwanjye iyo bavuze imitsi baba bavuga imbaraga imbaraga siza umubiri gusa ahubwo niza ubwonko zirimo ni we mutungo wawe wa mbere uguhagije kuruta n'imitungo yariyo yose nubu ariko wagufata ibintu byose akabiguha ariko udafite ubwenge bwo kubikoresha neza tayari byapfa gusa ariko ufite ubwenge bukoresha bubasha kukuyobora bugakora neza ndakuraho ishobora gukora imishinga ishobora gutunga isi yose uri umwe wowe ubwawe urugero rwa uramuga b'umuhanga Albert Einstein byinshi yakoze nyamara mu ishungu yari umuswa bamunenga ariko yaje kuvamo umuntu w'igitangaza ntukanenga umuntu utararenga mureke yigaragaze ahubwo muhakanye turimo turabura ikintu nakwita environnement ahantu hatujizura hatekereza umubyeyi agatekerereza abana akabita bagakura bitegereza areba icyo bazavamo mfite abana b'impanga bafite umwaka n'igice ku mezi 10 nagiye kubona mbona agatoya kadukanye kubyina karabyina kati kumvise indirimbo none byagakukiyemo mukuru wa mwigira naravuze udura umuhanzi ngo njye ngerageza ibintu by'ubuhanzi n'ubu hari indirimbo ndimo nkora ngejeje 5 ariko nk'umukwa munani ndakeka nzaba ngejeje nk'icumi sinzi zivuga izarizo sicyo ngambiriye ariko birahari